Clement, kapiteni wa Musanze, kano kanya mushoboye kubona intsinzi itari yoroshye cyane, aho ikipe ya Tabagwe muyishije ibitego, ndakeka 30 na bingahe? Na 5 kuri 29. 35 kuri 29. Urumva ni différence ibitego 6, ariko match ntabwo yari iboroheye cyane. Ubonye ko ari aho mugeze nyine muravuga mu Rwanda nka ekipe. Iyi ntsinzi ni iki kintu mwumva mwebwe muyikesha kano kanya? Yeah. Intsinzi iyi turayikesha kuba twarayiteguye bihagije, ko twari tuzi ko ari match itari butworohere. Bariya ni abana baba bamenyeranye, babana ku ishuri. Twebwe byadusabye nyine kubitegura bihagije, dukora umwitozo. Twari tumaranye hafi ibyumweru 2 turi kumwe, urumva twari twayikaniye cyane, niyo mpamvu tubashije kuyitsinda. Urebye iyi match, urebye n'urugendo muba mwakoze muva i Musanze, urumva ni bimwe mu bintu biba byabagoye cyane, ku buryo gutangira match nyine uba wumva ari ibintu bikomeye cyane. Ariko noneho iyi ntsinzi y'uyu munsi, par rapport y'uko mwari musanzwe mukina, ni iki kintu ubona gishobora kuba kitagenze neza kugira ngo mutangire musa nkaho mukina nabi, bize kuza kurangira nubwo bwose mwikamase mu minota ya nyuma? Niyo ikintu cyatumye muri mi-temps ya mbere mudatangira mukina neza? Yeah, urumva byabanje gusa nk'ibitugora, ariko ntabwo nyine ntabwo navuga ko byigeze biduca intege cyane, kuko twari tubizi neza icyo dushaka nk'abantu bakuru. Twari twese dufite experience, ntabwo nkeka ko byigeze bitugora cyane nk'uko twari tubyiteze. Ntabwo mwaba mubyiteze cyane, ariko kano kanya hari remplacement coach wanyu yakoze mu minota isa nkaho mu gice cya kabiri gitangira, kuko mi-temps ya mbere yarangiye isa nkaho mujya kwegariza, ubona ko muri kuri rythme imwe. Hari remplacement yakoze, ariko nawe ukabona ko nyine remplacement iri tactique. Ni iki kintu umutoza kenshi cyane iyo muri mu mwitozo, ni ikintu ajya akunda kubabwira, akababwira ati: "Nkahe kapitene, wakagombye kubwira abakinnyi bawe mu gihe tugeze mu minota ya nyuma dutsindwa ibitego cyangwa turusha ibitego hagati ya turimo différence, turushwa cyangwa se turusha igitego kimwe"? Ni iki kintu, ni iyihe nama ajya akunda kubagira cyane nk'abakinnyi? Ni ukubapoze, tukicara, tugakina dutuje, nta pressure, kubera ko iyi kipe itsinze igitego, namwe mugomba birashoboka ko mwatsinda ikindi. Ntabwo ari ngombwa kugira pressure. Niba ikipe izi ikagutsinda igitego, nawe ugomba kugenda ugashyiraho ikindi. Bibaho, ni handball nyine, umuntu araza agatsinda, nawe ugomba gutsinda, ugashyiramo imbaraga cyane. Iriya remplacement rero yakoze yadufashije cyane, kubera ko ni ubwa mbere twari dukinanye. Ni ukuvuga ngo twakoranye imyitozo, ariko ntabwo twari twigeze tugira umwanya wo gukina muri match. Urumva harimo abakinnyi bashyashya baje, mwabibonye ni imbaraga ziyongereyemo. Byasaga nkaho rero umutoza yari gusa nk'utwiga, turebe ngo uyakina ate muri match, apana mu myitozo. Rero nibyo byadufashije kumenya ngo noneho tugiye gukora iki tumaze gufata rythme. Yego, mwakoze choix nziza, murecruta bari abasore. Ni iki kintu murebye mu buryo bari basanzwe mukinira, noneho mukina na kuriya, noneho ni izihe ngufu mwumva mugiye kugira ko mumaze kurécupéra abasore babiri? Ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo n'indi experience mubonye muri ekipe yanyu, ku buryo noneho muvuga ngo ubu ngubu noneho ekipe ya APR cyangwa se Polisi yaza tugakina, noneho nta kibazo dufite. Bo ni imbaraga, nicyo mpamvu twabarecruise, niyo twari tubizeyeho imbaraga. Rero izo mbaraga nizo zaje, niyo mpamvu babonye biri kugenda biza gahoro gahoro. Ntabwo ari nka mbere kuko tutabafite. Ubu noneho tugiye guhangana, urabibona nawe ko nyine ekipe byafashe irangi. Ni iki kintu noneho wakisabira ubuyobozi bwanyu bwa Musanze Handball Club? Ni iki kintu wakisabira abayobozi banyu bashinzwe iyi kipe, apana abatoza? Ni ikintu wasaba abayobozi noneho ku buryo banabafasha no mu minsi mike bakaba babazana n'abandi bakinnyi bakomeye? Ese urumva murihagije kugeza ubu ngubu, ku buryo nta bandi bakinnyi mwumva mukeneye muri ino retour? Oya, mvuze ko twihagije, buriya buri uko bukeye n'uko bwije ugenda ukenera imbaraga. Ubu nakina na mugenzi wanjye yakina, ariko ashobora kugira ikibazo. Rero gahoro gahoro turagenda tuzamura imbaraga, kandi nabashimira ibyo bari kudukorera, bari kugerageza uko bishoboka kose bakatuba hafi, ndabashimira cyane. Dusa nkaho tugera ku musozo w'ikiganiro, ni iki kintu wasaba abatoza bawe? Ni iki kintu wasaba abatoza bawe, akandi kantu wumva bakongeramo kugira ngo no muri ya kipe ityaye, ku buryo musanga challenge, mutavuga ngo turaza muri Big Four twakobotse cyane cyangwa se twavunitse cyane, ku buryo nyine muzaya mutsinda mwumva mubimérita, muvuga ngo twe tugiye gutsinda ikipe, tugiye guhura na Dagi, tugiye guhura na Tabagwe, aba ni amakipe yoroshye cyane, cyangwa Nyakabanda, twagera kuri APR tukavuga ngo yanaturusha ibitego bibiri cyangwa kimwe? Ni ikintu wumva abatoza banyu bagombye gukora kano kanya? Yeah, uko. Uko iminsi ishira turagenda tumenyerana. Nabikubwiye mbere ko abakinnyi barimo bashyashya, njyewe mfite icyizere ko mu minsi iri imbere turaba turi ekipe ikomeye, kubera ko ubwo tugiye gukora cyane tumenyeranye, ibyahise tubyirengagize, ubu bisa nkaho tugiye gutangira bundi bushyashya. Urakoze. No, dusa nkaho intuza ya nyuma ni ikintu we noneho ni iki usaba abakinnyi bawe mufatikanye? Ni iyihe nama wumva wabagira, cyangwa se n'iki kintu wumva wabasaba kugira ngo mube strong team, mwumva muri ekipe noneho ivuga ngo tugiye guhangana? Kongera imbaraga birushijeho aho uko byari bimeze ni byiza, ariko turashaka kongera imbaraga byisumbuyeho. Noneho nk'umuntu w'umukinnyi ejo bundi wabonye call-up muri ekipe nationale, like nko muri Musanze, ndakeka harimo nk'abakinnyi bashobora kuba bagera muri batatu babonye call-up, bashobora kuba bagera nko kuri bane, ndakeka wowe umugardien n'abandi mo nka babiri, nayo kwibuka amazina. Ni iki noneho, ni iyihe nama waha abandi bakinnyi muri gukinana? Ni ikihe kintu wabagiraho? Ni irihe banga wabaha, wabameneraho ku buryo bagomba gukora, mu buryo bagomba gukora cyane? Ese n'iki bagombye gukora kugira ngo nabo mu minsi mu mikino ya national cyangwa ya call-up ya national cyangwa senior team babe bazabona bari kuri liste, nabo bari mu bantu bahamagawe muri ekipe y'igihugu? Ya, kugira ngo uhamagarwe mu ikipe y'igihugu nyine bisaba gushyiramo imbaraga nyinshi, ukazamura urwego, ibyo wakoraga ugasa nk'ubikuba, kubera ko nyine ni ikipe y'igihugu. Ntabwo imbaraga uba ufite muri club ari zigomba kujyana mu ikipe y'igihugu, birumvikana. Ugomba gukora cyane kugira ngo n'abatoza ba ekipe y'igihugu bakubone, hanyuma bakugirire icyizere, ni uko bakumvika muri rusange. Urakoze cyane, kapitene. Murakoze cyane.